icyuma ubise aho ugiye ngo kumwice ndetse umwice ko bambeshya cyari kwiruka hari koko ngo hari abamura mukuru wawe ngo mfitege mwami ngo yo kuzanyica aya boss umva ubu mukuru wawe icyo mukuru wawe ubu namaze kwishyira ku ruhande ahubwo harabura wowe kuko nawe wamuzijije ubusa ngo nageze ntacyo wamurije ubusa ntacyo ramuhishi cyangwa kubonye icyuma ejo bundi yari yagiye kunera wa mbobo ndavuze ngo mbara rimwe yinjiye mu nzu njya guhaha gusa amafaranga amafaranga genda ndageza kuri kode abakozi ndabazi ugashaka kugabura ayo kugeza ngo tushyira muri izo mbari zawe z'amakuru ubwo wimaze ngutekereze ko umutungo wose dufite ari uwawe
ubwo se kuri kubagira gucyo kabagira gucyo babimenye none n'ibintu babakoreye wundi niba nirangira n'impamvu urashaka ko bamva mu maso wa mugore bitanya ntaba kanaje ngo yasashara no bagira ngo wasize umurishije amano zarambo nako ndashaka kumutera icyuma ngo amutere icyuma eh nawe urashaka kuzamuca se yego da nawe zakubeshya amano zakubeshya kandi wewe urashaka kwirukana ariko urashaka kurusha ngahora mbwi bari neza ku agundiye kugeretera cyakunuka ugaruka se ntago bagiye Jeb, aku baru. Bije mus. Yang sekiranya ada itu mau dibantu sama kami. Jom ambil. Mana orang susu tu boleh dicek. Eh, macam mana mungkin? Macam mana? Mana aku suruh dia buat gula kalau dia buat kopi timnya. Rekum va. I'm going to go to the house. Buraye yashoba kuba yageze akagira n'ikibazo. Uri umwavuganya kuri telefone akubwira ngageze. Ma ira ira bara bose nabanyamagara mwiki. Wowe muri mwana wowe mwene. Wowe nawe umunyamufitari. Nasonye. Ura ni mukuru. Nago zahana wa mutumye. Nandwa maze ngugeze iki? Ume ubuse yaguye agahura n'imanuka. Cyese numvise ngo yenda bamu cyo wa mutwe wajyabonewe bategesha uruki barwagwa niho byashyirwa mutima waragiye bahinduka ubumuka ubundi nta ubundi njye ubwiye ko namuka atavuye hano ari muzima njye nkubwije ukuri ko natavana ari muzima akiri kare uzakora iki se hari icyo ugomba se nawe nagura umwana we ntacyo uzamutwara sawa tuzabireye ntacyo uzamutwara niba ari no gucyo bimeze uriye wa mbere ukaba waratumye mwirukana bitewe na zira mama ari wabiteye nge nawe twabana babiri ubimenye urandeba yambo ubisanga presibiti ubisanga kwa tinze wo nasanze kuri butike nabahari maze se usanga udahari bigenda bite urataha cyangwa nisemanuka epfo kwa wavuze gake ngo wasigira iki nisemanuka ngiye epfo kwa murokore kwa murokore bizanye ubahari Nasi kubera icyo atinze kuko tu atinze nje ubundi avuye sanga naje sanga ndi dufata ibintu nsanga nago nje ande ande nsanga nta karoti zari mutamana kujya epfo kwa muruko kandi urabizi ko bafite abakiriya benshi ni wujya ku muruko noneho rero mugora rakwica ubundi bibari iki ko Ipangu no kogwa ite wivumburwa tugenda urabona ari wa mutisi eh urabona ari wa muti madamu umuntu abanje ngo ni ikibazo ni cye kibazo ubuntu eh nase ubona ari bazima nese barasaze ubona barasaze nka ahubwo bareza no gusara ubundi mwagwe kinyo mushigaje gukora no kwiruka wowe n'umuryango wawe wose ugura uraza bara barumuna banje kumuvuga nawe uraza iki cyo mushaka Urazi buryo barabana beza na nubu sinjidikanya bakiri beza kuko urabona uriya breze uriya breze nagushidikanya nyine ko bakiri beza nyine unasi munyine naga nabo gushidikanya kuko bakiri nyine naga ari beza mwagasuye mu cyaro se niba mu babeza ariko muri mu cyaro bamubwira bamubwira urumva ntacyo batware ahubwo wowe bareke ariko ubwo ba wibagije ko imitungo ufite yose ari ya babyebaje Ibyo rero nibyo mba nashaka iyo mbitekereje nibwo amatwi marumva yisaziba ndashaka ko bamva mu maso nibwo nzaryama ngasinzira kuko simbe ko ndamuse nanapfuye umuryango w'iwanyu
numuzima wajye batera wow nubunde nakubwiye ngo mutima wawe ubu